Ibihe byiza kuri mwese mukurikiye BTN TV uyu ni umwanya makuru mu Kinyarwanda agiye kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Abaturage umudugudu wa Kiruhura mu karere ka Rubavu baratabariza abana batandatu batawe n'ababyeyi babo. Mu Kiboyi ni wo babashaho kubafurutwa wenda akabamenyera n'uwenda niba yabo akabahandura bira bivunja n'amavunja garabise mbese yawe mudufashe pe. Umuturage witwa Mahoro Esperance yapfiriye mu bitaro bya Nyarugenge ndetse ashyingurwa nabyo kubwo kubura umuryango. Ushyingurwa yashyinguwe n'ibitaro bikuru bya Nyarugenge. Nge nahoraga njyayo kugira ngo ndebe ko hari umuryango twahura na wa kariya kana wa Mahoro Esperance yaba arasize noneho habura nk'umuntu nyine twahura. Byarangiye nyine umubyeyi yitabye Imana. Naho abaturage batunguwe no gusanga umugabo w'imyaka 32 wari wavuye i Kigali ajya mu ruhango mu birori yiyahuye. Aya makuru kandi twabateguriye muraza kugezwa ku isaha y'isatatu ni mujye kure. Katoye kaze makuru yacu ku buryo burambuye mugiye kugezwaho nanjye Marie Parnyo Nkuru ndetse na Yves yafatanyije na Ferdinand bagiye kumfasha ku buhanga bw'ibyuma mbibutsa ko aya makuru ushobora kugirana ku mbuga nkoranyambaga zacu arizo Facebook ndetse na YouTube. Nanone kandi makuru yacu ushobora gukanda akanyenyeri 47 cyangwa se ugasura urubuga inzozi.rw hanyuma ugakurikiza amabwiriza nawe ukaba watsindira ibihembo bitandukanye. Makuru yacu rero ku buryo burambuye reka tuyahere kuri inkuru aho nyakubahwa Perezida Paul Kagame yagaragaje ko guharanira iterambere ry'abakobwa n'abagore n'uburinganire muri rusange bidashoboka kugerwaho vuba n'ibikomeza gukorwa ku muvuduko biriho muri iki gihe. Ni ubutumwa yatanze kuri wa mbere tariki 17 Nyakanga 2023 ubwo yatangizaga ku mugaragaro inama mpuzamahanga yiga ku iterambere ry'uburinganire n'imibereho myiza y'abagore iri kubera i Kigali. Inama rero ya WD 2023 yitabiriwe n'abarenga 600,000 baturutse hirya no hino ku isi barimo abakuru b'ibihugu na za guverinoma, abayobozi mu nzego zishinzwe iterambere ry'uburinganire, imiryango itari iya leta, abaharanira uburenganzira bw'abagore n'abakobwa ndetse n'abandi. Abayobozi bitabiriye rero iyi nama barimo Perezida Paul Kagame, Madame Jeannette Kagame, Perezida wa Senegal, Perezida wa Ethiopia ndetse n'umugore wa Perezida wa Namibia n'abandi. Perezida Kagame rero yashimye abagize iki gitekerezo kubwo gutangiza urugamba bwo guharanira iterambere ry'abakobwa n'abagore ndetse n'uburinganire ku isi. Perezida Kagame kandi yavuze ko abakobwa n'abagore bavukana imiterere ituma bisanga bafite ingaruka zishingiye ku buzima, imihindagurikire y'ikirere ndetse n'ibindi. Mu bijyanye n'imiyoborere hashyizweho Minisitiri w'Uburinganire n'Iterambere ry'Umuryango. Inama y'Igihugu y'Abagore rero ifite komite kuva ku nzego zibanze kugeza ku rwego rw'Igihugu ndetse n'urushinzwe kugenzura uburinganire. Dukomeje n'amakuru yacu ko tuyakomereze aho kuri uyu wa mbere abanyeshuri basaga 2,200 biga mu mashuri abanza batangiye ibizamini bya leta bisoza umwaka w'amashuri wa 2022/2023. Ibarushimuhe wihoki Kevin Christian arakomeza. Umuyobozi w'umujyi wa Kigali Rubingi Sapidance ari kumwe n'umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro Irere Claudette ndetse na bamwe mu bayobozi mu kigo cy'igihugu gishinzwe gutegura ibizamini ndetse no gukora ubugenzuzi mu mashuri NESA batangirije ibizamini mu rwunge rw'amashuri rwa Kankigali ruherereye mu karere ka Nyarugenge. Rubingi Sapidance atangaza ko biteguye ko ibi bizamini abana babyiteguye neza kandi bazabikora neza nta nkomyi bahuye nayo. Umunsi tutangije ibizamini by'abana basoza amashuri abanza bariteguye mu mujyi. Dufite aho bari gukorera hatandukanye, dufite site cyangwa centers 86 mu mujyi wose, mu turere tugize umujyi. Abana baje gukora ibizamini, dutegereje abiyandikishije 23,704, tukaba twumva ko bose bari gukora ibizamini ariko ubwo ari bwo bagitangira. Tugiye no kureba muri aho bari gukora hose turebe ko bose bashoboye kuboneka, bazakora iminsi 3. Imyiteguro barayikoze ndetse
n'abafasha gusubiramo ubu bizamini bikaba bitangiye twaje hano kugira ngo tubitangize ndeko tunabifurize intsinzi. Kanamugire Kamiri umuyobozi w'agateganyo w'ishami ritegura ibizamini mu kigo gishinzwe gutegura ibizamini no gukora ubugenzi mu mashuri NESA avuga ko hari byinshi byo kwishimira birimo no kuba abarimu basigaye bagira uruhare mu gutegura ibi bizamini ariko bakagira igice kimwe bahezwaho kuko biba ari ibizamini biri ku rwego rw'igihugu. Agatangaza ko kuri ikindi cyo kwishimira ari uko abakora ibizamini byose basigaye baba bari muri sisteme mu buryo bw'ikoranabuhanga aho ugize ikibazo utakoze byose bibonerwa mu ikoranabuhanga. Agatangaza ko iki kigo cyishimira ko uko imyaka igenda yigira imbere itegurwa ry'ibi bizamini rigenda rinonosorwa ku rwego rukwiriye. Tugenda turushaho kunonosora imibarize ku buryo twizera ko uko imyaka igenda ibizamini bitangwa biba birushaho kugira ubuziranenge kurusha uko byari bimeze kuko dufatanyije n'abarimu n'abakozi ba NESA tugenda tuvugurura uburyo dutegura ikizamini gifite standard. Irere Claudette umunyamabanga uhoraho muri Minisiteri y'Uburezi ushinzwe amashuri y'imyuga n'ubumenyingiro asaba ababyeyi gufasha abana mu myiteguro y'ibi bizamini bari gukora babafasha mu kubarinda imirimo ndetse no kubakangurira kuryama kare kugira ngo baruhuke babe bitegura ibizamini by'umunsi ukurikiraho. Turakorera ibahereye ku mibare mu gihugu hose dufite abanyeshuri barenga 2,200 bakoze mu mashuri rusange 3,600 mu Rwanda hose ariko amasantre yo gukoreraho kora ko twahuje amashuri menshi iyo arenga gato 1,000. Ku munsi wa mbere akenshi abanyeshuri bakunda gukererwa rimwe na rimwe baba bagiye nko ku mashuri badasanzwe bajya gukoreraho bigiraho abaturuka kure cyangwa se gihunga se bimwe bisanzwe indi minsi ikurikiraho ntabwo bikunda kubaho. Tukizera yuko rero hari uyu munsi gusa kandi noneho turanakangurira ababyeyi kwibutsa abana kuzinduka kureka bakaryama kare bakaruhuka. Iyo baryamye kare bakaruhuka bituma babyuka kare bakaza nta gihunga bakagera ku ishuri kare hanyuma bakinjira mu kizamini ku masaha. Biteganijwe ko kuri uyu wa kabiri mu gitondo abanyeshuri bazakora ikizamini cy'ubumenyi n'ikoranabuhanga naho nyuma ya saa sita bagakora ikizamini cy'Ikinyarwanda. Ikizamini kikazasuzwa ku wa gatatu tariki ya 19 Nyakanga 2023 aho abanyeshuri bazakora ikizamini cy'isomo ry'Icyongereza. Ibarushimwe biwiki Kevin Christian BTN TV Ikiga. Aho abaturage bakora muri VUP murenge wa Kagogo wa karere ka Burera baravuga ko babayeho nabi bitewe no kuba barakoze nibahembwe. Gaston Nirembere. N'abaturage bo mu byiciro by'abatishoboye bahawe akazi muri gahunda ya VUP mu rwego rwo kubafasha kwivana mu bukene no kwiteza imbere. None kuri ubu aba baturage bakaba bavuga ko bamaze amezi asaga ne badahembwa. Akazi muri VUP igihe kirekire ariko nubwo dukora nk'agoma duze ni rwose ntabwo baduhaga neza. Baduhaga nabi. Nk'ubwo dufite nk'amaduzeni 21 batubwira ngo gari ku karere ngo garaza ngo mwihangane garaza gari ku karere mwihangane garaza hanyuma tugategereza kuba tugakora tukageza igihe tutayaboneye. Nereko nk'2,210 ubwo mbese muri uyu munsi kabaye 210. Maze biduhanganye nabyo nibyo kudahembwa. Kizana n'ubu dutegereje batubwiye ngo baraduhemba ntiduhembe. Umaze kintu ni iki? Tumaze amezi 2,82 tudahembwa. Uguhera ryari? Uguhera ryari? Ubwo barakora amezi 5 n'ibyumweru 2. Nje n'2,220 mfunze guno munsi. Muri VUP turashonje kubera inzara kubera kutaduhemba. Ubu mfiteyo 2,220. Uku kumara igihe badahembwa aba baturage baravuga ko byo bagizeho ingaruka nyinshi zishingiye ku buzima n'imibereho kuko ngo kuri ayo mafaranga bakorera ariho benshi baba bateze amaramuko dore ko ngo n'ubundi baba basanzwe babarizwa mu byiciro by'abatishoboye. Ikindi aba baturage bagarukaho baravuga ko kugeza ubu batarishyura ubwisungane mu kwivuza kuko ngo nta handi bakura ubushobozi. Nta mitiweli ndatanga kandi nari muri mu bazarihirwa kubera ko bavuze ko tutazarihirwa tugomba kwirihira. Ubu akaba ntegereje ko ninzahembwa ku kazi nkirira kuko nta kindi kintu mfite nta mitiweli ndatanga niyo mbogamizi ya mbere mfite.
imibereho urumva byo nuko bitego witeka nta kundi twabigenza kandi namwe muri abantu kurya ni kurya ni buki none se warya iki kariho duteza amaramuko warya iki kurya byo ni mirire mibi ubu ngubu twiziritse umukanda nta kintu cyo kurya dufite ubuzima ntabwo mbese turi kugenda igitondo tugatwara igitondo kandi twaburaye nta n'icyo kugaburira abana dufite ubuzima bwacu ni bwo kwicisha kuba dufite inzara kandi dukorera akazi k'imvune ingaruka zitatugeraho turacarya iki ko turi kusaba n'abo twimye ubu ntaho naho twaje ngo baduhe n'icyo kurya ntaho twabaye abantu badakora mbese ngo abakora muri vipu b'abanyamuhanda nta n'uwabigera ngo abahe n'akantu ko kurya ntawe aba baturage barasaba ko bahabwa amafaranga bakuriye kugira ngo bashobore kwivana mu bukene no guhangana n'ibindi bibazo by'ubuzima ndetse n'imibereho itaboroheye bahanganye nabyo baje baduha agafaranga bakaduhere ku gihe kagicyo kadufasha turifuza ko mwadukorera ubuvugizi njye na bagenzi banje hari yuko ntawe babarara umwe noneho mukadukorera ubuvugizi bakaduhemba tugatanga tukishyura mituweli yuko umuntu aramutse arwaye ubu nta hantu yagana ikintu tugusaba ubuyobozi kugira ngo badukorere ubufasha kugira ngo baduhembe amafaranga yacu twakoreye kuri iki kibazo umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kagogo Mwambutsa Amani Wilson yavuze ko bakizi ngo kikaba cyaratewe n'ikoranabuhanga ryagize ibibazo mu gusoza umwaka w'ingengo y'imari gusa akaba yizeza aba baturage ko ikibazo cyabo barimo kugikurikirana ikibazo turakizi kandi nako turi kugikurikirana gusa mu gusoza umwaka w'ingengo y'imari twari dutegereje ko amafaranga yongera kuboneka twari twandikiye akarere ariko mu gusoza mu byumvari bikurikiyeho sisitemu isa n'iyanga natwe ubu ngubu kugeza ubu ntabwo yari yakunda hari abo tutari twishyura ariko twari twakoranye inama nabo tubaye icyizere yuko turi kubikurikirana kandi biri bukemuke vuba turakizi kandi turi kubikurikirana mu by'ukuri pe ubusanzwe abaturage bahabwa akazi muri gahunda ya VUP baba basanzwe bafite imibereho iciriritse bagahabwa aka kazi mu rwego rwo kwafasha kwivana mu bukene ndetse no kwiteza imbere kuba rero aba baturage bavuga ko bamaze amezi asaga ne badahembwa ngo byatumye imibereho yabo bakomerera kurushaho bakaba basaba ababishinzwe kubakemurira iki kibazo kugira ngo imibereho yabo itarushaho kujya mu kaga Gaston Nirembere BTN TV Kurashaka tukomeze mu karere ka Kamonyi aho ababyeyi barera mu kigo cyitwa Nore Signore giherereye mu karere ka Kamonyi mu murenge wa Runda bashimira uruhare irishuri rigira mu myigire y'abana babo ibarushimuwe bihoki Kevin Christian Iba aba babyeyi babigarutse kuri iki cyumweru ubwo hasuzwaga amasomo y'abana biga mu byiciro birimo icy'amashuri y'incuke ndetse n'abandi bo mu mwaka wa gatatu basuzaga icyiciro cya mbere cy'amashuri abanza muri iri shuri rya Rero Signore aba babyeyi bavuga ko iri shuri ari nta makemwa bagashima uburezi n'uburere bihahererwa abana babo turanezewe ku bw'iki kigo kiradufasha kurera icyo nakifuriza no kugira ngo gikomeze gikore gitere imbere natwe tugifashe turere u Rwanda muri rusange ni ikigo cyiza cyane nge nahisemo kwazana abana banjye bose niho biga ni ikigo twakunze ni ikigo kidufasha mu gutanga uburezi njyewe naragikunze ndanagishima cyane icyo umwana wanjye arusha abandi umwana wanjye yaje adashobora kuba yavuga igifaransa cyangwa icyongereza ariko ndahamya nashidikanya ko aho yagera hose igihugu cyose yajyamo yakiexpr ni ikigo cyiza ugereranije n'ibindi bigo biri muri aka karere ni ikigo giha abana ubumenyi uhereye muri materineri kugeza muri primeri ni ikigo gitanga ubumenyi ukabona ko umwana hari mbese ukabona ko hari aho umwana yavuye hari n'aho ageze kariya nyakazanye ari agashuki mbese ngo nkunze kumwandikisha kararira ariko nabo babaye ababyeyi beza bararira noneho baramubwira ati gumaho ati kaka wawe agiye hariya ataragaruka yanze kumvaho ariko ngo mbone n'ababyeyi beza mbwira se wabo ati n'uyu nguyu naza yigire
bamwe mu bana baharererwa nabo bashima uburyo bitabwaho haba mu buzima imibereho myiza ndetse n'amasomo ya buri munsi bahabwa. Ndashimiye ku ishuri ko hano ari heza cyane, hatuma ntsinda examen zose kandi nkakageza mirongo icyenda n'icyenda. Nkagashimira abatica banjye banyigishije. Dr. Jean Marie Vianney nibaza mushobora umwarimu muri Kaminuza y'u Rwanda akanaba ari naho hagarariye ababyeyi barerera muri iri shuri rya Rosignol, nawe ntabwo ajya kure y'abandi babyeyi barerera muri iri shuri bagashishikariza abandi babyeyi kuganira ishuri kuko bidakwiriye kujyana umwana za Kigali mu gihe hari abana biga muri Rosignol baturuka mu mujyi wa Kigali. Impamvu ababyeyi tuza kurerera hano nuko dufite icyizere tugifitiye ishuri ari kubona na progress kareba abanyeshuri bano ko batera imbere, yaba mu ndimi yaba muri science, ukabona ko ari ikigo gifite imbaraga, ubona ko ari ikigo gishaka kuba international kuko urebye hano hari abarimu b'abanyamahanga bahari, yaba b'i Burayi yaba bari bo muri East Africa nabo mu Rwanda. Recruitment ya hano tureba side iri aba applicant bari competitive, noneho tukarebamo ab'ingenzi muri bo akaba ari bo duha akazi. Objectives dufite ngira ngo ni uko dushaka ko iki kigo kiba international kikatanga ubumenyi buri ku rwego mpuzamahanga, uburyo umwana azajya ava hano yaba ushaka gukomereza high school akaba yajya hanze. Abashishikariza kuza hano mu ishuri Rosignol bakaza kuhandikisha abana babo, n'abimuka wenda baze hano waba wafite inzu cyangwa utayifite wigira ikibazo cyo kwambuka Nyabarongo ujyanye umwana i Kigali umuvuna umuzinduye muzane hano. Dufite ishuri ryiza, dufite ndetse n'ababyeyi benshi bava i Kigali baza hano, dufite basi nazo zizambuka. Iyumva Jean Kofi umwe mu bayobozi b'iri shuri rya Rosignol avuga ko bafite umwihariko wo kwita ku bana bahabwa aho bafata nk'ababo, ndetse abana bakumva ko bari mu rugo, agatangaza ko bitegura kwakira abandi bana mu mwaka w'amashuri utaha ndetse akagenera abandi babyeyi ubutumwa bwo kuzakomeza kwita kuri aba bana mu biruhuko. Ingingo ya mbere ni ukubakira kandi tubereka urugwiro, icya kabiri ni uko hano tubafata nk'abana bo mu rugo, icya gatatu ni ukubategurira ejo hazaza. Ese niba hari ibizamini bategereje imbere, ese barabyitegura bite gute? Ariko kandi tunagamije kureba umwana uzasohoka hano azitwara gute hanze. Umwihariko wa Rosignol uri mu ngingo ebyiri. Icya mbere ni ukugendana n'igihe, ni ishuri rigezweho, ishuri rigendana n'igihe. Hanyuma icya kabiri ni ishuri ryita ku muryango. Twe iyo dufata abana ntabwo tubafata nk'abakiriya gusa, ahubwo tubafata nk'abana bacu. Nga ntabwo rijya hanze, ariko mu by'ukuri icyo nakubwira nanabikomojeho ni uburyo twita ku bana. Icya kabiri ni ukureba ngo umwana akeneye iki, ntabwo ari ukumuha ubumenyi gusa, ni ukumwegereza. Nk'ahano amasomo yacu abana tubaha umwanya wo gukoresha interineti, ko dufite interineti hose mu mashuri. Nashishikariza ababyeyi bumvise cyangwa se batarumva Ecole Le Rosignol, kuko ni ishuri ry'icyitegererezo hano mu karere turimo ndetse no mu gihugu. Mwambasaba yuko rwose baza bakatugana, ni karibu imyanya turayibafitiye. Kandi abana iyo bageze hano mu rugo baba ari abana mu rugo nk'umuryango. Umuyobozi mukuru wa Rosignol akanaba umuvugizi waryo yashimiye ababyeyi babahaye abana ngo bafatanye kubarera. Ashimira komite y'ababyeyi, abarezi n'abandi bose bafatanya n'iri shuri mu kwita ku bana bashinzwe. Avuga ko intego ari ugukomeza kwita ku bana neza bahabwa n'ababyeyi. Ishuri rya Rosignol riherereye mu karere ka Kamonyi, umurenge wa Runda, hafi no ku Ruyenzi. Magingo ya rikaba ryigamo abanyeshuri baturuka mu bice bitandukanye by'umujyi wa Kigali birimo Gisozi, Nyamirambo n'ahandi. Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian, BTN TV, mu karere ka Kamonyi ho mu majyepfo y'u Rwanda. Naho abaturage bo mu mudugudu wa Kiruhura, akagari ka Cyanzarwe, wa karere ka Rubavu, baratabariza abana batandatu batawe n'ababyeyi babo, aho umukuru afite imyaka 16 y'amavuko, naho umuto akafite imyaka 5 y'amavuko. Jacques Tushime. N'abaturage bo mu mudugudu wa Kiruhura, akagari ka Cyanzarwe, umurenge wa Cyanzarwe, wa karere ka Rubavu, batabariza abana batandatu batawe n'ababyeyi babo, ngo muto muri bo akaba afite imyaka 5. Bakavuga ko se yabataye akajya gushaka undi mugore, ni mu gihe nyina we ngo yigiriye muri Congo. Bano bana nyina na se barabataye, umwe nyiragukwe undi akanyura ukwe.
abana babaga mu rugo bonyine hari umugore hari se bose barigendeye uko babona guca niko babayeho kandi nabwo bajya imyenda sinzi ubwo nyine bafite n'umukobwa wo tungana uno yigire mu kiboyi bafite n'undi muhungu ukurikira uwo mukobwa uno yagiye mu gishumba ubwo bose niko babaye uwo mukobwa rero bamwohereje mu kiboyi niwo babashaho kubafura utwenda akabamenyera n'uwenda niba yabo akabahandura biriya bivunja n'amavunja garabishe mbese yawe mudufashe pe Nizema bwuko gareba singaga amavunja garabishe ndaruko rakimishashera biri kutamba kumanono Uramwana ati ntabwo nasho kubahandura Ndabwo abashobora ni muto ntabwo yari ukurerwa abandi bana Kwabuze watwitaho bari umuntu abanje amavunja arabishe ndaruko kuduhandura ndano kubahandura None wenda nakihandura akubona Dono bashobora kubahandura Aba bana bagasongo na nyiramucyo bakomeza bavuga ko ngo baguye n'ubuzima barimo ngo kuko no kubona ibyo kurya ngo ari ingora bayizi Tubagamye twenyine tukanaburara twenyine ni twese kutubona ico ndamwigaga kandi ishuri ni ryiza Aba baturage bakomeza bavuga ko ngo bahangayikijwe n'ubuzima n'imibereho by'aba bana Mva biraduhangayikisha pe kuko kubona umwana ungana guca ufite imyaka itanu mutoya atarabasha kujya mu ishuri ngo amenye ishuri ati niki ntabwo umwana wa abandi bana bakurikira batarajya mu ishuri ubona birenze rwose abaturage kubaho kwabo ni ukujya mu majumbure bakajya aho babonye umujari rw'igitoki hakaba n'igihe babibuze bakaryama byaba na ngombwa ubwo babura n'ubakingurira bakarara ngangaha bakomeze bavuga ko ngo babazwa no kubona ubuyobozi ufasha abaturage bafite imbaraga zo gukora ngo ariko bagera kuri aba bana ngo bakabirengagize biratubabazaga cyane bakareba umuntu ufite ingufu akaba ari abahereza imfashanyo bano bana bari kwicunga batagira bava niyo baje bakabura ikibafasha kandi abayobozi bazi ukuntu abana babayeho ariko si iki kibazo kirazwi koko kimwe kibazo abayobozi barakizi abanyabuzima barakizi ntabwo abayobozi babiyobewe n'akagari karabizi ko bano bana babayeho nabi babikora nk'iki ndacyo buri wese aba ari kwigendaho ku giti cye ariko bano bana ndo bababazaga ngo bavuge ngo abana babayeho nabi ngo bumve ko n'umwana yahuta arazize inzara mbese ntacyo babikoragaho bakomeze basaba inzego z'ubuyobozi ngo uko zakurikirana ikibazo cy'aba bana nuko badufasha bano bana bakabona icyo kurya bakabona icyo kwambara bakabona ubufasha bwo kubageza ku ishuri icyo twabasaba ni uko mwabahereza ubuvugizi bano bana bagakura neza kandi n'ababyeyi iyo bagiye mukabatarura bakaza bakita kwa bano bana babo mukabahereza uburere ku murongo wa telefoni BTN TV ganira n'Uwimana Evariste umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Cyanzarwe yagize ati ariko ntabwo abana bagira ibibazo kandi duhari ntabwo wagira duhari ndaza kubikurikirana nyimenye ejo bafashe icyifuzo cy'aba bana n'abaturage ngo ni uko bafashwa gusubira mu ishuri no gusohoka mu buzima bubi barimo ngo hagakurikiranwa n'ababyeyi babo bakabazwa impamvu babataye ngo ndetse byaba ngombwa bagashyikizwa ubutabera Jacques Tuyishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu abaturage ndetse n'abanyeshuri bakoresha umuhanda n'indi zimwe mu karere ka Nyamasheke barasaba ko bakorerwa uyu muhanda ngo dore ko bakora ibirometero renze 18 n'amaguru aho bavuga ko bibangamira Akimana Ernest Aba baturage biganjemo abanyeshuri biga ku bigo bitandukanye biri muri uyu murenge wa Karengera bavuga ko bagorwa no kuva ku ishuri ndetse no gusubirayo bigatuma umwe bakora ibirometero birenga 18 n'amaguru agahenye ngo bakagire yari mu mpeshyi ariko ngo mu gihe imvura iri kugwa ngo ntupfa kubona umuntu kugeza utaha cyangwa ube wajya ku ishuri kuko ngo n'abamotari babahakanira bakabwira ko uyu muhanda wica moto zabo mu by'ukuri uyu muhanda natwe uratugora mu gihe tuje ku ishuri cyangwa turi gutaha mu gihe cy'imvura biba bigoye kugira ngo tugereyo badusaba amafaranga menshi kandi nyine hari igihe tuba duturutse mu miryango itandukanye haba ababyeyi nyine baba badafite amafaranga menshi nk'uko mubibona umuhanda wacu ntabwo umeze neza kuva kuri kaburimbo tugera hari ku kigo harimo ibirometero 13 bimaze igihe kinini kuko urabona ntiwigeze ukorwa kandi bantu ubwo babona imodoka zabasha kugera mu bigo ariko twe nta modoka ijya ibasha kugera hari ahirya mu kigo twiga kuri Simwezi ni mu byayi ni mu bishyamba n'umutekano ntabwo wawizewe imvura iguye nyine uyitega ibitugu wajya wagira ute uyu muhanda y'imvura iguye rwose biratubangamira cyane kuko
tugenda tugwa moto seriza moto amezi atandatu turahindura nyine umwana ashobora kuba yakitura hasa akangirika nanone ubunyerezi yo burimo rero ashobora no kugira ngo wagira ngo arari gukata amatafari kandi atari byari arimo icyifuzo bahore no ku muhanda bakorwa ukabanyabagendwa bakaruka imvune bahora nazo bagenda n'amaguru umushobora kudusabira bakaduha umuhanda mwiza kugira ngo natwe bitworohere kujya tugera mu rugo n'ababyeyi bacu nabo biboroheye ikibazo kimaze igihe kirekire ariko nyine ikintu dukeneye ni ubuvugizi mu nzego zo hejuru zifite ubushobozi kugira ngo uyu muhanda ubashe kuba watunganywa nibura imodoka zitwara abagenzi zibashe kuba zagera nibura ku kigo abanyeshuri zibazane zibageze mu kigo sinakure mu kigo zibageze kuri kaburimbo aho bategera umuyobozi w'akarere ka Nyamasheke wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Mayeze Joseph Désiré avuga ko nta mikoro bafite yo gukora uyu muhanda cyakora ngo bazakomeza bakora ubuvugizi mu gihe utarakorwa asaba abaturage kujya bagukoramo umuganda ngo tukongere dukore ubukangurambaga dufatikanye twishakire n'imisubizo binyuze mu muganda kugira ngo hari ahangiritse dushyiremo amabuye kugira ngo twongere tubatsindagire kugira ngo ubuhahirane hagati y'imirenge ya Karengera n'akarere ka Nyamasheke n'akarere ka Rusizi ikomeze igende neza uyu muhanda ufite uburebure bwa kilometero 32 mu gihe abanyeshuri bakora ibirometero 18 cyakora igice kinini giherereye mu mirima y'icyayi aho iyi imvura igusanzemo uyitega ibitugu kuko nta hantu wakugama ndetse bakavuga ko n'umutekano wabo bataba bawizeye Akiman Ernest BTN TV Imwezi mu karere ka Nyamasheke ni mu byayi ni mu bishyamba n'umutekano ntabwo wawizewe imvura iguye nyine uyitega ibitugu wajya wagira ute umwana w'imyaka 5 ubwo yogaga mu mugezi wa Nyabarongo yaje kurohama aho yahise ahasiga ubuzima Jeremy Iradukunda ni ku munsi wa kabiri umuryango wa Hirwa Kevin wari ufite imyaka 5 y'amavuko aburiwe irengero uyu muryango warutuye mu murenge wa Gisozi mu kagari ka Ruhango aho ngo uyu mwana Hirwa Kevin yagiye ajyanye n'abandi ku mugezi wa Nyabugogo ngo bagiye koga bityo akikuramo imyenda akinjira muri aya mazi bakabanza kumurohora ngo hadacigiye kinini ngo aza kunyerera yitura muri aya mazi ngo agende ubwo ngubwo iminsi ibiri irihiritse umuryango wa Hirwa Kevin ukimushakisha ukaba muburiye irengero nk'uko babitangaza ku kazi saa moya ubwo nyine ubwo narinzanye utuntu two kumuha ndebye mu bandi bana mbona ntarimo nyine nagumye nkurikirana abana bakinanaga umwe ampa amakuru arambwira ngo baje koga muri Nyabugogo noneho ambwira uwo bazanye njya kumureba ngezeyo uwo bazanye ahita ambwira ngo uwo nguwo niwe bajyanye wari ubimbwiye dusubirayo rero nibwo baduhaye amakuru ko baje hano ngo baroga kagiyemo barakarohora kanyweye ngo bagashyira hejuru birangiye ngo ahagaze hari aza kunyereragwamo aguyemo rero ngo bamubona arenga hepfo ari kugenda bapepera umwana yarari gukina n'abandi baza kuza kuko nibo bakuru bari barimo baza kukoga arabakurikira yarohamye baramurohora imaze kongera kugwamo ariko nkurikije abaturanyi kuko twari tubanye nta kibazo twari dufitanye umwe mu bana bari bari kumwe n'uyu Kevin agaruka ku buryo uyu mwana witwa Kevin yaje gutwarwa n'aya mazi twari turi hara turi kwidumba twese tumaje kwidumba uwo mwana ahita yiyambura yikubita mu mazi yikubise mu mazi arongera aracurama abahungu bamukuramo bamutereka hari abundi arongera araza yicara aranyera yikubita mu maso gusa aba babyeyi bakomeza bavuga ko wagize ubona umurambo wa nyakwigendera yabahamagara kuri izi nomero zikurikira wamubona twagiye dutanga nimero n'ubu umuntu yazitanga za se ni 078 73 14
2024. Nyakwigendera rafite imyaka 5 y'amavuko yararangije amashuri y'incuke akaba yari umwana wa kabiri mu bana bane uyu muryango ufite ngendije Khami iradukunda iyi ni BTN TV mu mujyi wa Kigali. Bamwe mu baturage batuye mu murenge wa Gatsata mu kagari ka Karuruma baratabaza ngo nyuma yo kuringirwa n'umudamu baturanye witwa Mwavita Sifa. Reka byinshi kuri inkuru tubaze mugenzi wacu Ndahiro Valence Papi. Inteko y'abaturage n'undi yari yarigeze kwimusaba ngo hahoraga induru z'abapanga bamwambwa ngo imiryango yisubize mu gipangu, nabwo arabyanga yitwaza ngo ni SNF ku murenge ngo aravuga ari kijyana. Ubu yaranzengereje nta mutekano n'ubu hari umupanga yafitiwe wambwiye yuko ngo ni ntamwimuka azanyica. Nyiramatama Mariane ni umuturage utuye mudugudu wa Rwesero mu kagari ka Karuruma mu murenge wa Gatsata akaba ari mu karere ka Gasabo. Kuri ubu arimo gutabaza ngo nyuma yashyiriye mu bikorwa icyemezo cy'inteko y'abaturage cyasabaga kugira ngo azitiriwe mu rwego rwo kurinda umutekano we ngo kuko abapanga y'umuturanyi we witwa Mwavita Sifa baca mu mbuga ye bagahungabanya umutekano we. Ibyo ahera hatabaza ngo kuko nyuma yo gukora ibi yatunguwe no kubona Mwavita Sifa uhagarariye inama y'igihugu y'abagore ku rwego rw'umurenge wa Gatsata yifashisha abandi bakozi b'umurenge bakaza bakamusenyera kuko arimo kurenganywa. Mfitanye ikibazo na Mwavita Sifa w'umuturanyi, yarubatse ubutaka bwe bwose abumaramo, arangije aza gukubita amazu mu gipangu ahita yohereza ashyira imiryango yayo inyuma adafite isohokero. Nyuma yaho rero babapangayi bakaba baza bantera bambangamira ibikorwa byabo byose bakabikorera mu gikari wanjye. Niyambaje ubuyobozi icyo gihe bw'umudugudu, komite y'umudugudu iraza kudukiranura, ije kudukiranura ivuga ko tugomba gushyira ibyuma hagati yacu senyenge umwe akagume undi akagumiwe. Mwavita ibyo ntiyabikoze kuko yari afite inyungu z'uko apangaye bakoreraga iwanjye banaca n'iwanjye ku muryango. Nyuma mbonye ikomeje kumbangamira mbashije kubona amafaranga, nibwo nateye bya byuma iwanjye shyiraho n'urugi kugira ngo mbone umutekano kuko abapanga be hariho n'igihe bazaga no kuntera amabuye no kunkubita byose birahari. Bya bimaze ibyumweru bibiri byubatse Gitifu arampamagara ngo ninze ngo adukiranure. Nje musangana n'abandi bayobozi bo ku murenge baravuga ngo ni Minaroc ibohereje ngo baze ngo babisenye ngo nafungiye inzira ngo uyu muturanyi, kandi nta muturanyi n'imye inzira, we nta bapanga be yimye inzira kuko inzira bacagamo yarazifunze. Be bafite inzira ebyiri bacagamo arazifunga azikubitamo izindi nzu, nta gipangu nayo nubatse ni senyenge n'urugi, nshaka umutekano iwanjye. Usibye kuba avuga ibi anashimangira ko umutekano ugeraniwe aricyo cyatumye akora ibarwa yo kwishinganisha akayishyikiriza inzego zitandukanye zirimo n'ubuyobozi bw'umurenge wa Gatsata. Iyi barwa BTN TV ikaba yifitiye kopi. Nageze nubwo nanishinganishije kubera umutekano muke nari mfite kuberaho. Inteko y'abaturage n'undi yari yarigeze kwimusaba ngo hahoraga induru z'abapanga bamwambwa ngo imiryango yisubize mu gipangu, nabwo arabyanga yitwaza ngo ni SNF ku murenge ngo aravuga ari kijyana. Ubu yaranzengereje nta mutekano n'ubu hari umupanga yafitiwe wambwiye yuko ngo ni ntamwimuka azanyica ngo kandi ntago bazamenya bazamubona. Si Nyiramatama gusa ugaragaza kurengerwa n'uyu Mwavita Sifa kuko binagarukwaho na Dansira ushinja Mwavita Sifa nawe kumurengera ubutaka ngo ahanini yitwaje ko afite ahahuriye n'ubuyobozi. Najyanye ikibazo n'umumama bita Mwavita, yubatse inzu ze amara y'ubutaka, imbibi ze azizamuraho zose, imiyenzi ari hari imbibi tugabanya arayirimba ngo zayizamuraho ubutaka. Nyuma yabwo aca imiryango irebana n'iwanjye, naciye umuryango wanjye ku nzu zanjye zifite aho zisohokera arankubita.
mu gushaka kumenya impamvu nyamukuru mwavita sifakirwa mu majwi n'abaturage mu kubabangamira ndetse n'abaturanyi be bakaba batabaza, yirinze kugira icyo bitangazaho ngo kuko ntacyo ashaka kuvugira kuri kamera. Ibi byatumye tuvugana n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Gatsata Murebwayire Alfonsina mu ijwi ryavuga ko kuba mwavita sifa ahagarariye inama y'igihugu y'abagore ku rwego rw'umurenge badashobora kumukingira ikibaba ngo kuko hari itsinda boherejeho mu gukemura iki kibazo bitewe n'uko ngo aba baturage bose bubatse bakamara y'ubutaka bwabo, bityo abaturage bakaba bagomba gushakirwa inzira mu buryo bweruye ngo kandi uyu muturage abaye ataranyuzwe n'uyu mwanzuro yahabwa raporo ngo akaba yakwiyambaza izindi nzego. Cya mbere ni uko mwavita atari umukozi w'umurenge, ikindi ni uko ayo mazu ntabwo nzi igihe yayubakiye. Icyo tuzi ni uko bose bamazemo imbibi zabo, ni ukuvuga ngo bagombaga mbere y'igihe, ko ntituri busubize inyuma ibyakozwe, sinzi n'igihe amazu yubakiwe, bagombe kuba ari kera, bagombye kumvikana uburyo banyura aho hantu. CNF ku rwego rw'umurenge ntabwo ari umukozi w'umurenge, inama y'igihugu y'abagore, kandi nawe abo baburana nabo ni abagore arabashinzwe. Rero ntabwo twarengera umuntu ngo ni uko hari urwego runaka arimo, ariko kandi ni icyiza ni uko ashobora kuza tukamuha umwanzuro twafashe, noneho niba yumva umwanzuro utamunyuza akanabitubwira na timu yindi ikamanuka cyangwa se no ku zindi nzego, ariko nta muntu dushingira ikibaba. Ukurikije icyifuzo cy'abaturage ndetse n'igisubizo gitangwa n'ubuyobozi bw'umurenge, bigaragara ko iki kibazo kishobora kuzakemurwa n'izindi nzego, kuko aba baturage bo ubwabo icyo bita karengane biterwa utwatsi n'ubuyobozi bw'umurenge. BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali, Ndindahiro Valensi Papi. Umuturage witwa Uwamahoro Esperance yapfiriye mu bitaro bya Nyarugenge ndetse anashyingurwa nabyo kubwo kubura umuryango we. None kuri ubu bamwe basigaranye umwana we baratabaza ngo abe haboneka umuryango w'umubyeyi, ndetse uyu mwana abe yasubizwa mu muryango. Janvier Kamanza. Mukansanga Alexiano umubyeyi utuye mu murenge wa Kigali ho umujyi wa Kigali asobanura ko igihe kimwe yabaye umusamariya mwiza agaherekeza umubyeyi witwa Uwamahoro Esperance wari warembeye ku nzira ubwo bahuraga anafite akana k'agakobwa ugereranyije kari mu kigero cy'imyaka itatu. Aba afite umwana w'umubyeyi yitwa Uwamahoro Esperance, twahuriye mu nzira amukorera ubutabazi mujyana kwa muganga mu kwezi kwa gatanu uyu mwaka. Avuga ko afite impapuro za transfera akuye ibyumba, yari arembeye mu nzira, twarahuye arembye kandi ashoreye umwana imyaka sinyizi, mujyana kwa muganga baduha imbirasi tugeje ku bitaro bikuru, umwana we nyine yahise aremba musigamo. Akomeza avuga ko uwo mubyeyi yaherekeje kwa muganga yaje kwitaba Imana, bityo umuryango we uranabura ngombwa yuko ibitaro bya Nyarugenge aribyo bishyingura uwo Uwamahoro Esperance. Musezemo umumama asubiye inyuma asanga umumama yitabye Imana. Mu kwitaba Imana rero bategereje imiryango, batanze amatangazo y'ibitaro bikuru bya Nyarugenge, dutegereza nta muntu uje gufata akana nyine ni gatoya. Gushyingurwa yashyinguwe n'ibitaro bikuru bya Nyarugenge. Njye nahoraga njyayo kugira ngo ndebe ko hari umuryango twahura na wa kariya kana Uwamahoro Esperance yaba yarasize, noneho habura nk'umuntu nyine twaba twahura. Byarangiye nyine umubyeyi yitabye Imana, yashyingurwa n'ibitaro nyine bikuru bya Nyarugenge. Kuri ubu nyuma gusigarana uwo mwana yifuza ko umuryango w'Uwamahoro Esperance wamenyekana, bityo uwo mwana akabasha kuba yakurira mu muryango we. Ikibazo mfite ni icy'umwana mfite ntazi imyaka afite, n'amazina sinyazi, ni umwana mutoya akeneye kuba yabona imiryango ye. Abasaba Imana ko yagira icyo ikora umwana akabasha kubona imiryango ye, agakurira mu miryango ye, umwana akiga, umwana akamererwa neza nyine abonye famiye ye. Aturuka i Karongi
Mudupapuru yu Alexia agaragaza mu byangombwa bya nyakwigendera habonekamo nimero zanditseho umugabo ugwizo nimero twazamagaraga umugabo twitabye yemera ko yabanye na nyakwigendera igihe gito ariko akagira imunyenge z'uko ifishi y'amavuko yasanze yanditseho irindi zina ry'undi mugabo Njyewe nabanye nawe ariko igihe gito n'ukwezi n'igice yewe nahuye nawe afite umwana w'uruhinja ariko nkabona bigeze kuryamana nawe murana afite umwana w'uruhinja w'amezi ane ubu yarambwira umwana ngo n'uwanjye ndavuga ni yewe umwana ari uwanjye muno tugiye kubana ntabwo natuma umwana wanjye aba mu gasozi ubwo rero tubanye mubashije ishusho y'umwana asanga yanditseho undi mugabo bajyaga baryamana uyitwaga Kazimiri nabanganye Imana akana nkaba mwemera akana nkaba mbona dusa njyewe akana nkaba mbona dusa no mu muryango narabwereza naberetse umwana barambwira ati umwana ni uwacu urumva barasafu nanjye sanjye mvanye nkaba mwemera ariko imbogamizi yari akaba ari iyo fishi akaba atanyanditseho njyewe akana njyewe nyekatari akanjye rwose nubwo yambwiraga ngo si uwanjye ariko njyewe umwana nawe unambuye ni fotokopi pe umwana mushiki wanjye ni fotokopi baraza urumva akomeza agaragaza imbogamizi z'uko mu gihe gito agiye gukora ubukwe n'undi mugore bityo ko yazatwara uwo mwana mu nyuma ngo ibyo yise ko yazaza kwirega urumva afite 27 gifite ubukwe kandi noneho umushyira tuye no kubana ngo kandumva ko nabwo mwamubwiye yazatakira inzu ubwo urumva ko ari indi mbogamizi ngo njye nkavuge ni iwabo w'umugore ntabwo bashobora kuko bariho nta kibazo kandi bamureze njyewe nibyo bya byiza nazagenda nkajya no kwirega nkarakuntu mbatwaraho umwana kuko nabo baranze nagiyeyo mu gihe uyu mugabo atagaragaza ubushake bwo kubyarira uyu mwana ibi byatumye twegera ubuyobozi bw'umurenge wa Rwankuba wo mu karere ka Karongi udacumura Aphrodis Umunyamabanga w'umurenge wa Rwankuba tumugezaho iki kibazo atubwira ko agiye kugikurikirana ahamenyekana umuryango wa nyakwigendera ari naho kwa sekuru na nyirakuru w'uyu mwana natwe ntitwabimenya kuko Mara Esperance yari umukobwa se yari umudamu Mwenye maye kure sana zuko ni mwana kujie na haka kara mwishite Yazi adrese yote na haza ukuri chana na amenya umuryango we No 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 kuza waga fatu wa mwana Hanije wa tanazi ni wa mwana wa wera kutu Biwa ezgeza mukama na adrese ye Na nimerozani mwaza kwa kujie shamaza kufuga na nabo Ya mfasha rgozi Ubwo uyu mwana azagezwa mu muryango tukaba tuzabigaruka mu makuru yacu ataha Jean-Pierre Kamanzi BTN TV umujyi wa Kigali mu karere ka Ruhango umugabo w'imyaka 32 y'amavuko yasanzwe yimenetse aho ngo yari yagiye iwabo mu Ruhango mu birori byo kubatirisha mwishywa we Mahoro Samson Aha ni mu karere ka Ruhango mu murenge wa Kabagari umugabo uri mu kigero cy'imyaka 32 yanditse ibaruwa maze ayisigiraho umuryango we ababwira ko ngo mu gihe azaramuka apfuye batazigera bamuririra ibi niko byaje kugenda kukagana saa 8 za ninjoro Ishimwe Gerard ni umugabo arumaze umwaka umwe ashatse gusa ariko yaturutse mu mujyi wa Kigali aje mu mubatizo wa mwishywa we akihagera barasabana barishima karahava ariko saa 8 za ninjoro aza kubyuka ajya kwimanika mu senge cy'inzu aho bamusanze mu mugozi yamaze kwiyahura yapfuye bamwe bo mu muryango we baganiraga na BTN TV bavuga ko ngo kugeza aya magingo bataramenya icyatumye umuvandimwe wabo yiyahura ndetse bakavuga ko ngo nta kibazo na kimwe bari bazi yaba afite cyatuma afata umwanzuro nk'uyu gayitse wo kwiyahura ambwiye ati nugera mu rugo ndujya gute uzanzanira kawa uzanje b'i Kigali nzaga kuzanira nta kibazo ndaza twigira mu birori byacu nta kibazo igeje nka saa 11 arambwira ati nyamara ntimunshure ndaje ati reka mpasimbukire ndaje ati nari ndi gukorera mu Ruhango reka nze mpasimbukire mpagere yaje asanga n'abashyitsi bari bakiri hariya arambaherekeza we na papa na Gerard banagera no ku muhande pfiri yabafata ku bantu barazamuka turicara turiganira nk'umuryango aza haza n'abandi Gari nawe wanabaherekeje dufata umwanzuro wo kujya kuryama ariko yabanje kujya twuburamo mu masasi nimujya kuryama ejo tuzajya mu misa ya mbere ku buryo twamaze kugira no ku buriri umwana wanjye mutagira ikibazo araziramufata aramusengera noneho amaze kumugeza ku marembo misa ya ku rupapuro n'ikaramu mama atarakandiko nshaka kwandikira nzakaguhesha nuko ubwo ngubwo akandiko arakandika ryamye ku buriri nawe yicaye ku buriri
Chirari, nani ikibazo ubona afite anisekera urumva teraga foto ya sisi. Anisekera ubona nani ikibazo afite rwose nta kibazo afite. Ubwo unanjimo mvugana na fiasi wanje ahandi jambye ati shashi ko namuzi ati mume musuhuze. None uja ya mubyatisha ngiye sinyahunda kuboneka tuzabona nyuma y'imyaka 5 byo jamara byibwaye mugi na flash ni kofi ni yahaye ni kofi nyine harimo ni byango nako gafoto kariho ku ruhande kora kuri cyadi koni cyanje nda twita tubona urumuri muri nusa madirishya ito yafashe telefone ayishira ku gikuta hejuru imurika telefone yanjye yashyize mu mufuka ubwo ndamubwira ati ndumva mfite ikibazo ngiye ndumva agiye imbere nka kumurikira agira ubwoba ndagenda nkukubise amaso ndi uko ameze nihita ngaruka mu gihe umurengo aho nihita mbanza nica hasi nihita mbanza ndatuza nihita mbanza nyakwigenderesha imwe Gerard yakoreraga mu mujyi wa Kigali ariko yari yaje mu mubatizo wa mwishywa we nyamara ariko ngakihagira ngo yakunze kugenda bacira imigani ngo nibabashe kumva icyo ashatse kuvuga ngo bakaganira babona nta kibazo anafite ngo ariko batunguwe n'iyi nkuru y'inshamugongo y'umuntu waruje mu birori ariko ibyari ibirori bikaza kurangira bibonetsemo n'urupfu nk'uru rutunguranye aba baturage banavuga ko nyakwigendera bishoboka ko yagerageje kwiyahura kuva kare dore ko banamusanganye agacupa k'umuti w'imbeba bakeka ko ngo yari yabanje kugakoresha mbere yuko ajya kwimanika mu mugozi ngo yiyahure birayifatana n'abayipfara umuntu wiyahuye ejo bundi hepfo ya nahanga muri kabagara gusa iperereza ryakorwa we umuntu bamusanze mu mugozi hasi turagiye dusanga hari n'ibinini by'imbeba yabanje kunywa gusa iperereza ryaba rikorwa koko surumva n'ubundi bwo byatanga ikimuba n'iki si hariho wiyahura ari ukubera ko agahinda kamwishe akaba yishwe n'agahinda noneho ibyo bikamwiyahuza yajya hehya ijuru yarijyamo se yiyahuye se nabagira inama mba ndi mu mutima wabo ubwa mbere bibaye naho nabyumvise mu muryango wacu ntago sinibaza ko ari igisekuru kidukurikiranye na byose kugeza kuri ubu nubwo twahasanze urwego rw'ubugenzacyaha RIB ndetse na polisi y'igihugu zaje gukora iperereza ku rupfu rwa nyakwigendera bagerageje kuvugisha umunyamabanga nshingabikorwa w'uyu murenge wa Kabagari ngo tumubaze byinshi ku by'iyi nkuru Balance One Jisi maze nawe aza kudusubiza agira ababyeyi be avuye i Kigali ngo hari habaye ibintu by'amasakramenti mu muryango hanyuma arabasura baraganira nabo baza gutungurwa no gusanga nyine yishyize mu mugozi nanjye ntazi detaye nabona mu by'ukuri atari umwanzuro mwiza rwose umuntu aba afite n'izina ribi mu muryango nicyo dukomeza kubakangurira ko ufite ikibazo atakihererana nk'uwo yari yaje gusura ababyeyi afite n'ikibazo yashobora kukiganiriza umubyeyi afite se afite nyina nyakwigendera Ishimwe Gerard yitabye Imana ari mu kigero cy'imyaka 32 amaze umwaka umwe ashatse gusa nta mwana bari bakabyara yari atuye mu mujyi wa Kigali kuri ubu yari yaje mu mubatizo wa mwishywa we iza kurangira yiyahuriye iwabo mu rugo ari mu gisenge cy'inzu yimanitse mu mugozi yiyahuye yapfuye muri aka karere ka Ruhango ari kumvikana impfu za hato na hato nk'izi cyane cyane z'abantu bakunze kwiyambura ubuzima bakiyahura gusa ariko bamwe mu baturage batuye muri aka karere bavuga ko ngo mu bibazo byose umuntu yakagize atagakwiye kubikemuza umwanzuro nk'uyu ugayitse wo kwiyambura ubuzima ngo yiyahure iyi ni BTN TV njye ndi Mahoro Samson ahanini mu murenge wa Kabagari ndi mu karere ka Ruhango ndi mu ntara y'Amajyepfo. Tuguhe ikaze rero hose mu mpande zose zigiye zitandukanye aya ni amakuru y'imikino agezweho kuri BTN TV. Amakuru acu y'imikino agezweho kuri BTN TV muragezweho ku bufatanye hamwe na Gorilla Games aho ushobora gukanda akanyenyeri 8 7 8 urwego ubwo akaba ari uburyo bwa USSD. Uburyo bwa website ni wa 3 akadomo play gorilla games akadomo com.
dufite uburyo bwinshi bugiye butandukanye muri Gorilla Games ashobora kwasanga uburyo bwa Bet Builder abishyira amafaranga 200 kuri account yawe kuzamura ubundi ugakina uburyo bwa Bet Builder uburyo bwa Bet Builder uburyo bagukina nukujya kuri website yawe ukareba umukino umwe ubundi ugagira amahitamo menshi yatandukanye maze ukabishyira ku iparim bafite kandi no uburyo bwa weekend jackpot aho ushobora kujya kuri website yawe eshatu akadomo play gorilla games akadomo com ubundi ukajyanditse gg jackpot wamaze gushyira amafaranga 500 kuri account yawe urahasanga imikino 10 baguteguriye ubundi ukore predictions zawe zo kwiye mikino izagenda predictions zawe nizura no kwiye mikino izagenda uzahita urya miliyoni 10 bafite kandi uburyo bwasangiza ndetse n'uburyo bwa nyemeza Iyo ugeze mu karere ka Nyamagabe kabarizwamo ikipe y'Amagaju FC yabitaga bigacika mu minsi yashize ikiri mu cyiciro cya mbere dore ko yajyaga inagaragura mu makipe akomeye yajyaga kwisura ku kibuga cyayo cy'Inyagisenyi nyuma yaje kumanuka mu cyiciro cya kabiri mwaka w'imikino 2017-2018 nyuma y'imyaka itanu Amagaju yongeye kuzamuka mu cyiciro cya mbere BTNT bwasesekaraga mu karere ka Nyamagabe bari mu mirimo itandukanye abafana b'ikipe batangarije ko bari mu gahinda gakomeye baterwa nuko batazabona ikipe yabo ikinira ku kibuga cyabo kuko bazajya bakira imikino yabo kuri stade mpuzamahanga ya Huye. Ihuye kubera yuko ntabwo twabyakira kubera yuko twaba tugiye guteza akarere kandi imbere kandi natwe akarere ka Nyamagabe gakeneye kuba katera imbere. Urumva ko ihuye hari ikipe yaho bita Mukura kandi twebwe ikipe yacu n'Amagaju. Stade rwose meya yari yabyemeye rwose turamusaba kugira ngo abishyiremo imbaraga kugira ngo umukino byibura uzatangire stade yacu yagezemo byibura itapi kubera ko kaburimbo nayo yarahageze igihuye byaba ari imbogamizi twebwe nk'abafana abafana twebwe rwose twaba dufite ikibazo cyane kandi nzi yuko akarere ka Nyamagabe gafite abafana benshi kubera Kigali kugeza za Mushubi na za Musebeya bashyigikiye ikipe y'Amagaju ntabwo tuzagihuye ikintu twasabaga rero nk'abayobozi bacu b'akarere cyangwa se kuzindi ntara kintu badufasha urabona na stade yacu ya Nyamagabe nagihagije neza nk'iyihuye ni burubona ko ihuye na match yo yaba nimugoroba bashobora no gukina natwe twifuzaga rero ko bazadukora basi itara n'iyo ryaba ari mwe ryonyine bakaridutera kuri stade yacu hariya ya Nyamagabe yaba batubangamiye kubera yuko naga abafana bose bamagaju ariko babona amatike abageze ihuye n'abakene bagakwiye kuza bayikunda bakayifana bagakimbagira n'amaguru bakaza kuyifana Ibyo bintu cyo tubivugaho nk'abafana b'ikipe y'Amagaju twarirwaga mu cyiciro cya kabiri none tugize imana ikipe yacu igarutse mu cyiciro cya mbere turifuza yuko uko barimo bavuga ngo bazajya bayijyana gukinira ihuye atari ko twe tubishaka nk'abafana ikipe yacu igiye gukinira ihuye bitewe n'uko tutaba tuyiri inyuma ngo tuyifane ihuye ishobora kuhajya bakayitsindira ihuye ahantu abafana bayo tutari abakanayihibira ariko burya iyo uri ufite uwawe kuri inyuma ubasha gukinana ingufu zose ufite ariko tukaba dusaba ubuyobozi bwacu bw'akarere ka Nyamagabe ko bwadufasha nk'ababyeyi bukadukorera stade yacu ikipe yacu tukongera tukayibona iwacu n'abandi bakinnyi b'impande n'impande na za Rayon Sports na APR zikagaruka Nyamagabe umuyobozi wungirije w'Amagaju Mathieu Musafiri avuga ko nta mpungenge bafana b'Amagaju bazagira kuko bazajya babafasha mu buryo bw'imijyi ngo n'umuri tuzakorera imyitozo turadukorera Nyagisenyi mu gihuye mu gihe kibuga kitaratunganywa ariko tuzatugiye kugitunganya ku buryo bwihuse oya turadutaha tute bis oya niko twabipanze ariko n'ubundi kubera ko ari igihe gito ubwo tuzemera tugiyeho nta kundi tugiye tujyayo abafana nabo twateguye ko tuzatubashakira amabisi ku munsi wa match kose yo kujya ikagabanuka nyito tuzayitangira turayitangira no kuwa gatatu musibejo intego ni ugutsinda hari ikindi se atari ugutsinda no kukigumamo twebwe twahize ko turi mu tuzaza mu munani ba mbere abakunzi b'Amagaju nababwira kwitegura ko tuzatsinda ntabwo nababwira ko gutsindwa byo nta nubwo tubiteganya nta nubwo tubibara cyane cyane ko twaguze n'abakinnyi bakomeye nuko tudakunda kubashyira mu itanga tutabashyize cyane mu itangazamakuru ariko muri iyi minsi bagiye kujyamo twebwe ikipe yacu ukuntu tuyipanga nta kibazo na kimwe kirimo bije turayifite amafaranga ya Rokristo Matora yafite mbega Amagaju nk'uko mubizi nk'uko asanzwe twe nta kibazo cy'amafaranga tujya tugira hagati yacu n'ubuyobozi n'akarere tumeze neza dufite imikoranire myiza nta kibazo na kimwe kirimo abaterankunga barahari turabafite abaterankunga barahari barahari nka batanu barahari bakomeye ikipe y'Amagaju nyuma yo kumara imyaka itanu itazamuka mu cyiciro cya mbere
Mu mwaka w'imikino ushize wa 2022 na 2023 yazamutse mu cyiciro cya mbere ari ya kabiri ifite amanota 10 yanganyaga n'ikipe ya Etoile de l'Est yazamutse ari ya mbere uko yarushaga ibitego bitatu. Kayitare Serge, iyi ni BTN TV mu karere ka Nyamagabe. Reka mbashimire mwese mwe mukurikira amakuru ya BTN TV nshimira cyane Ferdina wari uri kumfasha ku buhanga bw'ibyuma naho ngewe ndi Maripa Nyonguru mukomeze kunogerwa n'ibiganiro byose BTN TV iba yabateguriye.